bari muri Kongo ni ukubera u Rwanda rwafatiwe ibihano bimeze nko kubakirigita gusa. Février 2005, 70 chrétiens ont été sauvagement décapités dans une église à Kasanga, en République démocratique du Congo, par les forces démocratiques alliées, un groupe islamiste radical lié à l'État islamique. Ce massacre n'est pas isolé. Ati hari ahantu hitwa Kasanga ibihumbi n'abantu igihumbi n'abangahe b'abakirisitu biciwe mu kiliziya bishwe na ADF. Ati ni umutwe ugendera ku mahame ngo ya Kiyisilamu. Inscrit dans une guerre sans fin qui depuis 1998 a tué plus de 8 millions de Congolais dont de nombreux enfants et femmes. Ati ibyo biri mu mujyo w'intambara isanzwe muri kariya karere aho kuva muri 1998 hamaze gupfa hejuru ya miliyoni 6 avuga umunani. Dans l'est du pays, les régions du nord Kivu et du sud Kivu sont plongées dans le chaos sous les assauts de groupes armés comme le M23 qui violent, qui pillent et qui massacrent. Ati rero yaba mu majyepfo n'amajyaruguru ya za Kivu uhasanga abantu bakomeza kugwa muri iyo ntambara bajyanwemo n'imitwe yitwaje intwaro irimo M23 umutwe uzwiho gusahura, gufata ku ngufu ndetse no kwica nabi. Mais le principal coupable de ces massacres, de ces désordres depuis des années, tout le monde le connaît. Atariko nyirabayazana w'ibyo bintu byose ubwo bwicanyi turi kuvuga abantu mwese muramuzi. C'est le Rwanda de Paul Kagame. C'est lui qui a lancé son armée sanguinaire et ses supplétifs contre les populations de Goma et de Bukavu, où des millions de Congolais sont pris en otage. Ati icyo gihugu rero cy'igituranyi nicyo cyohereza abasupplétifs cyangwa se iyo mitwe yaremewe inaterwa inkunga nabo kugira ngo bajye gutera iyo ntambara iri mu bwicanyi no gusahura n'ibyo byaha byose. C'est lui qui pille les ressources minières de la RDC et bafoue la souveraineté de ce pays. Atuwo ndiwe ugenzwa no gusahura imitungo kamere y'icyo gihugu ndetse akaba atitaye no ku buzima bw'abaturage bo muri icyo gihugu. Après des premières sanctions timides, qu'attend l'Union européenne pour sanctionner encore plus durement Kigali? Ati ibyo kandi byose bikomeza kubera yuko ngo hariho ibihano ubona bya nta kigenda, atari yo mpamvu ubumwe bw'uburayi bukeneye gukanyaga ibihano bifatirwa u Rwanda. Pour l'Ukraine, l'Union européenne en est déjà à sa 16e vague de sanctions en 3 ans. Ati urebye nko kuri Ukraine, Union européenne iri ku bihano bigera kuri 16 ku nkubiri y'ibihano ya 16. Ni nkubiri ya 16 y'ibihano bifatirwa Uburusiya. Mais qu'attendons-nous pour des sanctions sur les visas, pour le gel des avoirs rwandais en Europe, pour des sanctions nominatives contre Kagame et son entourage? Atariko se dutegereje iki kugira ngo dukomagiriza abanyarwanda mu kubaha amaviza n'abafite imitungo hane mu Burayi nayifatirwe kugira ngo tubace intege? Madame la commissaire, j'ai pas du tout les mêmes informations que vous. Tout continue comme avant au Congo. Ati Madame Komiseri, ndatekereza ko ntakurusha n'amakuru kandi ibyo dukomeza kuvuga ntibibuza ko ibibera muri Kongo byo bikomeza. Aucune trêve. À la Commission européenne, notamment, vous devez dénoncer immédiatement l'accord sur les minerais signé par le Rwanda et dont vos fonctionnaires ont reconnu publiquement l'inefficacité. Tout cet immobilisme devient suspect. On finira par croire que l'Union européenne protège Kagame. Le 13 février de... Ati kubigendanye n'amasezerano Union Européenne yasinyanye n'u Rwanda hagomba guhita hajyaho uburyo bwo kuyahagarika byanga bikunda kubera yuko byarangije no kugaragazwa ko n'ubundi imikorere yayo cyangwa se uburyo ashobokamo buri hafi ya ntabwo. Urakoze cyane Terezo. Jado, uyu mugabo ujya avuga bimwe uko avuga u Rwanda nuko abitwara buri wese ashobora kumva aho bigana, ntabwo ndamenya izina rye ndacyabishaka, ariko uko avuga arabangikanya ibiri kubera mu burasirazuba bwa Kongo n'ibiri kubera muri Ukraine. Tuzi ko abanyaburayi barabibonamo uguterwa umugongo gukomeye muri iyi politike mpuzamahanga. Nanjye nsigaye mbona umuntu wagezweho n'abarobiste nkamwibwira. Uyu niba atari umubirigi yicaranye nabo byanga bikunda. Je pense que c'est Thierry Mariani uze kureba. Yego cyane. Hari abadepite bazwi repro rwose barimo ndani
bijanditse muri izi gahunda regionali ukaba wamenya uruhare rwe ku buryo wamenya uko nguko so we wabyumvisha ari mu mujyi wa guerre d'agression ku bw'izo mpamvu hakaba vaga y'ibihano aka ni kontroduiza akavuga ati hagati y'Uburusiya na Ukraine tugeze ku bihano bya 16 ariko mu by'ukuri ntanasubiza ikibazo ngo ko mugeze ku bihano bya 16 byabaye igisubizo muri Ukraine umubajije icyo mwabipfa ahubwo ari kukivuga urumva igisubizo nticyabonetse kuko ibihano biri timide urumva aho bitabaye timide aho muri Ukraine we aravuga ati Uburusiya aravuga ati muri Ukraine kuki ku Burusiya tugeze kuri vague ni ikintu ni umuraba urumva tugeze ku muraba wa 16 w'ibihano ni umuhengeri kwa ni umuhengeri tugeze ku muhengeri wa 16 w'ibihano mu Burusiya atari ko murebe u Rwanda mwarabyihoreye ati ndetse twatangiye no gutekereza ko Union Européenne nta gishaka kubikoraho urumva ariko gusubiza ngo ko mugeze ku wa 16 cyabaye igisubizo Donbass yaragarutse Kherson Zaporizhia ahantu hose byaragarutse ese Ukraine mwanafashe mu buryo bufatika yaratsinze ni ibihano 34,000 thank you byaje nyine muri izo urumva ko nyine buri muhengeri buba ufitemo package ufitemo package 34,000 qu'est-ce que ça a donné umubajije icyo ngicyo mwabipfa we ni turabyumvikana umumva ko iyi narrative arimo avuga ni ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo niko abyumva nta nubwo yiteguye no kuba yagwa pose aho mubazo ariko duha ikimenyetso kimwe cy'ibyo uvuga bagiye no kumuhagarika aho byahurira no kubona ko abanyaburayi inyungu bari bafite muri Kongo zishobora kuburizwamo n'aya masezerano y'abanyamerika aho rero urimo urabyumva deja ubijyananye n'ibyo twarimo by'intumwa bulos n'imikoranire ishingiye ku muco muco ko imvugo umujyo n'ibisubizo batanga birahabanye kwanza n'inyito y'igihari birahabanye de l'autre côté on parle de conflit abandi c'est une guerre d'agression yego urumva yo kwica no kwiba urabyumva c'est totalement différent uriya kujya muri ya approche y'ibyo ngibyo ntago bishoboka uriya agahita avuga ati amasezerano duhagarike amasezerano y'imikoranire ku by'amabuye n'u Rwanda urabyumva Amerika ikaza ivuga iti no ibyo twakora aha ngaha bigombe bibe isoko y'ubuzahuke bw'ubukungu muri aka karere abantu bafite approche zitandukanye aho rero uhita wibaza ahubwo na mbere y'ibyaba birimo kubera muri aka karere aho ntibyaba ari intambara hagati ya big fishes ni Européenne contre les USA ko buri umwe aharanira kubisobanura mu mujyo we no kubyumvikanisha uko abishaka icyo bose bahuriraho ni kimwe bose baragenda bakazenguruka ariko bakagaruka ku ibuye icyo cyo bagihurira ariko Union Européenne yo irigaragaza nk'abantu bari kwagonisa bari gusambagurika bageze ku kuka kanyuma duhagateka we turatashye duhagateka we muri turi hari kubera iki vis-à-vis y'indege ndabona ikinyamakuru 7/7 cyo kiravuga ko ari mission guverineri Johanna Kashama arimo Kinshasa y'iminsi 10 mu gihe abandi mbona kuvuga nkoranyambaga bavuga ko Johanna Kashama yahunze Hestavoir ariko abantu bavuga ko kuva Rubero kuzamuka ubwo ni Butembo kuzamuka ruguru Beni ukaba wanakomeza no muri Ituri bivuga ko ngo FRDC ubu yabirimo kuharwanira n'izindi ngabo zitari UPDF nizibe nayo 23 nizihe ubwo ntibambwiye teke wambwiye harya teke wo take away go and search next question si wowe wasabye devoir just go and search yes urakoze cyane reka gushimira murakoze cyane wakoze cyane Terezo yego nawe wakoze Derek wakoze cyane Bizimana Didier